Icyo iyi function ya sum if ikora, ibwira Excel iti: "Reba muri iyi colonne y'ingano, urebe no muri iyi colonne y'amazina y'imbuto, urebe ahari imineke mito hose, uteranye ingano zaho, ubishyire muri iyi cell y'ingano igendanye n'imineke mito." Twagiye rero, bihwanye sum if, dufungura kugarizo, duhitemo colonne irimo amakuru y'ingano, akitso, duhitemo colonne y'imbuto, duhitemo cell ya mbere irimo imineke mito muri iyi mbonerahamwe turi gushakira ingano, dukande enter. Turandika bihwanye nk'ibisanzwe, dukurikizeho izina rya function VLOOKUP, dufungura kugarizo, duhitemo imbuto tugiye kurebera igiciro cya kimwe, dukomeze mu rutonde rusange guhitamwo imbonerahamwe yose uretse imirongo ihagaze ibanziriza umurongo uhagaze w'imbuto. Impamvu twarayibonye muri video iheruka. Hanyuma turebe muri colonne ya kane, dukurikizeho force exact match. Tayari byabaye, tubihe ikimenyetso cy'idolari. Muri aho, ikaze kuri Yiga Excel. Muri iyi video tugiye kureba uko function ya sum ifs ikora. Turakomereza aho twagarukiye mu mashusho aheruka, aho twabonye function ya VLOOKUP. Hano rero kuri colonne y'ingano, umurongo uhagaze w'ingano, ntabwo twakoresha function ya VLOOKUP nk'uko ubushize twabibonye kuri colonne y'urugero, ahubwo hano turakoresha function ya sum ifs, kuko amakuru ari bujyemo arasaba kubanza kwiteranya. Ndetse niyo mpamvu murimo kumva ijambo sum muri iyi function. Function ya sum twarayibonye ko ari igiteranyo cy'ibintu byinshi. Sum if harimo amagambo abiri, sum na if, bisobanuye ngo teranya niba. If ivuze niba. Niba ibintu bimeze gutya, kora ibi. Sum if. Dufatiye urugero kuri cell ya mbere muri colonne y'ingano, amakuru ari bujyemo ni igiteranyo cy'ingano y'imineke mito aho iri hose mu rutonde rusange rw'imbuto zacurujwe. Icyo iyi function ya sum if ikora, ibwira Excel iti: "Reba muri iyi colonne y'ingano, urebe no muri iyi colonne y'amazina y'imbuto, urebe ahari imineke mito hose, uteranye ingano zaho, ubishyire muri iyi cell y'ingano igendanye n'imineke mito." Twagiye rero, bihwanye sum if, dufungura kugarizo, duhitemo colonne irimo amakuru y'ingano, akitso, duhitemo colonne y'imbuto, duhitemo cell ya mbere irimo imineke mito muri iyi mbonerahamwe turi gushakira ingano, dukande enter. Karabaye, ntabwo bikunze. Dore impamvu bidakunze: twakoresheje function ya sum if, kandi twagomba gukoresha function ya sum ifs iri mu bwinshi, kubera ko turimo gushakira imbuto zitandukanye ibiteranyo byazo. Tuzareba uko izi function zombi, sum if na sum ifs, zitandukanye mu minsi iri imbere. Hano rero reka twongereho s sa, twemeze, enter. None urabona ko bikunze. Reka tumanure n'ahandi. Mbibutse ko ibi ari uburyo bumwe mu buryo butatu twabonye bwo kubwira Excel uti: "Koresha uburyo twakoresheje muri iyi cell nahisemo, active cell or selected cell, ubikore no mu ma cell yose ndimo guhitamo." Uku gukura tumanuka hasi nicyo bivuze. Hano hari ikintu cy'ibanze ugomba kuzirikana. Iyo uzi neza ko uri buze gukoresha ubu buryo bwo gukurura womeka amakuru ukuye mu yindi cell, uyomekaho urimo kwerekeza hose, ugomba kubanza gufunga cells cyangwa se colonne ukeneye ko ziguma ziri selected. Ibyo bishatse kuvuga iki? Iyo dukuruye tumanuka gutya, selection area cyangwa se aho twahisemo hose naho haramanuka, nk'uko mubibona hano kuri aya ma rows yandi akurikira. Ni ukuvuga ngo row ugezeho ukurura ni nayo row selection iheraho. Ibyo bishobora gutuma hari amakuru dutakaza. Kugira ngo dufunge selection rero, tujya muri formule cyangwa hano mu mabwiriza ya function, tukajya hano kuri iyi mibare iranga ama cells ari selected. Inyuguti iranga colonne, imibare ikaranga rows. Buri mbere y'ikirango cya colonne cyangwa row tuhashyira ikimenyetso cy'idolari, bityo tukaba tuyifunze. Igihe dukuruye ntidukurikire. Kubikora twihuse, dushobora gukoresha gukanda button ya F4, F4, iba mu mabuto ya keyboard ku murongo w'amabuto ubanza. Ubwo rero dufunze izi address z'ama cells, reka twongere dukurure turebe. Ubu imibare iraje, ariko rero nanone wakwibaza impamvu hose hajemwo imibare imwe. Value ya cell y'imineke mito niyo ije no ku zindi zose. Dore impamvu ibiteye. Hano twibeshye dufunga na colonne irimo amazina y'imbuto turimo gushakira ingano, kandi yo ntitwagombaga kuyifunga, kubera ko Excel ikeneye kumanuka igenda ireba buri zina ry'urubuto. Reka tuyifungure, dukureho utu tumenyetso tw'idolari, tumanure nanone. Ibisubizo bya nyabyo noneho birahita biza. Reka dutange umugabo. Duteranye igiteranyo cy'ingano muri iyi mbonerahamwe y'imbuto zihariye, duteranye n'ingano muri iyi mbonerahamwe y'imbuto rusange zacurujwe, tuziteranye zose hamwe. Nitubona bingana, turamenya ko ari byo. Ubu nice. Ubishatse wagenda uteranya kimwe ku kindi, ukareba ko Excel itibeshye. Gusa icyo nzi cyo ni uko ari byo. Iyi ni mudasobwa turi gukoresha, ibyo mubyibuke, imbaraga z'ikoranabuhanga. Igiciro cya kimwe, kubera ko nacyo kidahinduka, turakoresha VLOOKUP kuzuza amakuru ajyanye nacyo hano muri iyi mbonerahamwe. Turandika bihwanye nk'ibisanzwe, dukurikizeho izina rya function VLOOKUP, dufungura akugarizo, duhitemo imbuto tugiye kurebera igiciro cya kimwe, dukomeze mu rutonde rusange guhitamwo imbonerahamwe yose uretse imirongo ihagaze ibanziriza umurongo uhagaze w'imbuto. Impamvu twarayibonye muri video iheruka. Hanyuma turebe muri colonne ya kane, dukurikizeho force exact match. Tayari byabaye, tubihe ikimenyetso cy'idolari. Hanyuma ku giciro cya byose turakoresha formule yo gukuba bisanzwe. Bihwanye, duhitemo cell irimo igiciro cya kimwe, ikimenyetso cyo gukuba, duhitemo cell irimo ingano, dukande enter. Tayari. Hanyuma rero reka dukurure twerekeze n'ahandi hose dukeneye ibiteranyo bya byose nk'ibisanzwe. Hano ntabwo turi bufunge ama cells nk'uko twabibonye, kubera ko hose dukeneye kumanuka, bivuze ngo buri row iri bukuba ibyayo. Bwa nyuma na nyuma, reka noneho duteranye igiteranyo cyose hamwe cy'imbuto zose zacurujwe uyu munsi, dukoreshe ya commande ya AutoSum. Tayari, 80,000 n'amafaranga 50. Ubutaha tuzareba amakuru dushobora gukura muri iyi mbonerahamwe, amakuru ashobora kuduha ishusho y'imyanzuro dushobora gufatira business yacu. Peace and love, tubonane muri video y'ubutaha.